Iyamuremye Emmanuel. Urugamba bakanyita Colonel Engambe Iyamusimba. Wasubiramo wenda amazina yose. Colonel yitwa Colonel Iyamuremye Emmanuel. Urugamba bakanyita bakaba baranyitaga Colonel Engambe Iyamusimba. wabarizwaga muri uyu mutwe? Nabarizwaga mu mutwe wa Seneri. Wafashwe ryari byageze gufata? Nafashwe mu mpera z'umwaka ushize w'ibihumbi 2019, fatirwa Uvira, aho nari ngiye gushaka ibyangombwa kugira ngo njye gusura umudamu wanjye wabaga. Ugeze mu Rwanda ryari? Nageze mu Rwanda ntabwo nibuka ukwezi nagereyemo, ko twahise tugiye mu Tobo, kugeza n'ubwo tukaba tukiri mu mahugurwa, aho twatinze naho kubera ko kugira ngo badusobanukirwe amenye amazina yacu nyakuri naho byagiye bigora. Watubwira inkomoko yawe mu Rwanda, aho uvuka? Aho mvuka mu ntara y'Iburengerazuba, muri Ngororero, mu murenge wa Bwira, mu kagari ka Mpanga. Utubwiye ko ugiye gusura umugore wawe wabonetse neza. Ko wari uri mu rugendo ugiye gusura umugore wawe, igitero cyabaye baragufatana, umuntu wakuranze aragufatisha? Ntabwo nafashwe n'igitero, ahubwo ikintu nabonye ni uko guverinoma y'iki gihugu cyacu cy'u Rwanda ikorana neza cyane na guverinoma y'igihugu cya Congo iriho ubu ngubu, yasimbuye guverinoma ya Kabila. Kuko nafashwe n'aba-FARDC bamfatira kuri DGM, ariko nkeka ko mu gihe cya Kabila bitari gushoboka. Bagufashe bahise bagushyikiriza u Rwanda cyangwa batinze gushyikiriza u Rwanda? Ufungiye muri Congo? Afungiye muri Congo. Bari kumbaza ibibazo byinshi, bambaza uko twakoraga n'ubundi, ariko ndabasobanurira baza kugira igihe bashyikiriza abashinzwe umutekano mu gihugu cy'u Rwanda. Abasivile muvuga ko murwanirira cyangwa mubana nabo, mubanye nabo ute, bangana iki? Ubundi mbere abasivile bari benshi, tunabanye neza, nta kibazo na kimwe dufite, ariko kugeza kuri uyu munsi wa none nemeza ntashidikanya yuko abasivile basigaye muri Congo bashobora kuba ari abasivile batageze nko ku 200 mu gace ka FDL n'agace ka CNRD n'agace ka CNRD. Hanyuma CNRD ikoranite na FLN na RNC bimeze gute neza? CNRD ubundi ni ishyaka rimwe mu mashyaka agize impuzamashyaka yitwa MLCD. FLN ikaba ari umutwe wa gisirikari w'iyo mpuzamashyaka ya MLCD. Iyi mpamvu uri muri FLN rero? Wiriyo mpamvu nanjye nabarukaga muri FLN kuko nari umusirikare wa CNRD. Mugahuza mute na FDL na P5? FDL ntabwo twakoranaga kubera ko twatandukanye na FDL mu mwaka w'ibihumbi 2016, nibwo CNRD yabayeho. Tandukana na FDL dukora umutwe wa CNRD kubera ko FDL yari ifite ibintu bikomeye cyane by'ironda akarere. Tuza gusanga harimo n'abajenosideri benshi, dusanga tutagumya guproteja abajenosideri mu nyungu zabo kugira ngo bibereho, kandi bari kugenda banorona akarere. Biba ngombwa ko twebwe tuvamo tugakora umutwe wacu wa CNRD. P5 murayizi, P5 cyangwa P5 murayizi, mujya muyumva mu Rwanda mukirimo? P5 narayumvaga, ariko P5 ntabwo twigeze dukorana. Izina Sankara hari icyo rikubwira mu matwi yawe cyangwa mu masura? Izina Sankara ndarizi kubera ko mu mpuzamashyaka ya MLCD hari harimo ishyaka ry'uwari Sankara waje kuba umuvugizi
wa FLN nyuma akaza gufatwa n'abashinzwe umutekano nawe akaba yarashyikirijwe igihugu cy'u Rwanda. mwari muziranye gutya ku buryo ikibazo impamvu ndi kukubaza nshaka kumenya mwebwe ubwanyu muri FLN cyangwa muri izo mpuzamahanga muraziranye? Ntabwo twese dushobora kumenyekana, ntabwo dushobora kumenyana isura ku yindi, ntabwo byashoboka kubera ko abantu baba bari impande zitandukanye, umwe ari wenda ari nka Uvira, undi ari muri za Rucuro, ubwo tuvuga wenda nko muri koti yo muri Congo, cyangwa se nk'uko umwe yaba ari mu ntara y'Iburengerazuba, undi ari mu ntara y'Amajyepfo, ugasanga kugira ngo uvuge ngo runaka ndamuzi ku isura ntabwo byapfa gushoboka. ubona gute icyerekezo FNL n'igihugu cy'u Burundi urabihuza gute? FLN n'igihugu cy'u Burundi ntabwo mu rwego rw'imikoranire ubona ibyo ushaka gukoranamo nibyo ndigushaka kuvuga. FLN iramutse ikorana n'u Burundi, njyewe ntacyo nabivugaho ko nambabeshye, kuko ibyo byari mu rwego rwa diplomasi, kandi ntabwo nshobora kubeshya abantu, ahubwo nababwiza ukuri. Nimba hari ikintu bashobora kuba barakorana, nimba hari ikintu FLN ishobora gukorana n'u Burundi, ntacyo nababeshyaho ngo ndakizi, ariko ndababwira ko ntacyo nzi. kuva imitwe mubarizwamo yatangira kugabwaho ibitero muri Congo, ubona hari icyerekezo abasigaye bafite, ubona hari aho bagana? Murakoze. Kuva ibitero byatangira kugabwa muri Congo, mu by'ukuri usanga kugeza kuri uyu munsi wa none, usibye abantu twafunzwe amaso tukaba twarahumwe dutwarwa mu kigare, ariko kugeza uyu munsi wa none nta cyerekezo na kimwe imitwe isigaye muri Congo irwanya igihugu cy'u Rwanda ishobora kuzageraho, kuko n'abasigayeyo nkeka yuko nk'uyu munsi wa none nko muri FDLR twavuyemo mu 2016 twavuyemo twari dusigaye turi abasirikari bageze batageze ku bihumbi 200. Twavuyemo rero turenze 1,500. Urumva ko basigaranye 500 abenshi muri bo nabo bino bitero byabakozeho, abandi bigiriye mu Bugande, abandi bagiye bamanuka bakaza muri CNRD, nabo ucye CNRD ikiba muri za Rucuru, ku buryo uyu munsi wa none nimba FDLR isigaranye abasirikari benshi, ntabwo yari ifite abasirikari nka 200 muri iriya shyamba rya Congo bashobora kuvuga ngo hari igitero bashobora kugaba. Bagabye nta gitero na kimwe bashobora kuvuga ngo mu gihugu cy'u Rwanda, kuko mu by'ukuri intege zabo zarangiye. Izo nta cyerekezo imitwe yari ifite mwatangiye kubimenya ryari? Kubona ko iyo mitwe nta cyerekezo yari ifite watangiye kubibona ryari? Urakoze. Mu by'ukuri nanjye aho mbibona ubu ngubu mbibonye muri kino gihe aho maze kugera muri kino gihugu cyacu cy'u Rwanda, kuko nanjye bari bakimbeshya yuko dushobora kuzafata igihugu, ariko kugeza uyu munsi wa none Ibando bakubeshyaga kandi uri koroneli babeshya nka serija cyangwa umusirikare usanzwe, koroneli bamubeshya pardon, nagira ngo maze nsubize iriya, ariko koroneli nawe afite inzego zimukuriye. Inzego zimukuriye rero iyo zikoresheje nk'inama zihita zitanga exposé de motif, noneho bakadusobanurira bagahita batubwira bati dore habonetse impuzamashyaka za MRCD zajemo, za MRCD zavutse, hajemo amashyaka ya Twagiramungu, hajemo amashyaka ageze kuri 4, bagahita bakumvisha ukuntu bafite abasirikare baza abasirikare impande n'impande, ko abasirikare muzabakoresha mukamwatera igihugu. Ariko kugeza kuri uyu munsi wa none inkurikije nk'ibyo nabonye byo mu ngabo Sankara yavugaga, Sankara abasirikare abantu yazanye bavuye mu Buganda, bavuga ngo baje mu gisirikari muri FDL muri CNRD, haje abana hagati ya 30 na 36, abo ni abasirikari bonyine baje bazanywe
bavuye mu mutwe wa Sankara. Ubwo rero twibashe nimba ari bonyine bashaka kuboneka, ese mu Bugande abasirikare tubwire abandi bahari bari hego batabari ku ngwazi kurwana. Nibwo natangiye kuvuga nti abantu baratubeshya. bishatse kuvuga ko bicuza Bishatse kuvuga ko nicuza cyane igihe nataye, ni igihe kimbaza cyane. Ni bya bintu umuntu avuga ngo narasibye none ndi kubona ko nasibye. Subiyemo mbonye ko nasibye. Ndabamenya ko wasibye usubiyemo. Nangiye cyose nataye pardon. Nangiye cyose nataye bambesha ngo muzafata igihugu, muzagera mu gihugu mu Rwanda, ndi kurogereta cyane. Nkanahamagarira abana bose basigaye muri ariya mashyamba ya Kongo bari mu mutwe ya FDLR, ari mu mutwe wa CNRD, ndetse n'undi wese yatekereza kuvuga ngo nzatera igihugu cy'u Rwanda cyangwa nzazana akajagari mu gihugu cy'u Rwanda, ko amazi atarari ibihumbi yakwibwiriza we akaza agafatanya n'abandi banyarwanda kubaka igihugu, tukubaka urwatubyaye, kubera ko nagumya gusigara hariya nawe azasigaye ubuzima. Nta cyerekezo na kimwe afite, nta veniri nimwe afite, nta mushinga afite, pardon, nta kintu na kimwe ashobora kuzakora, nta kintu na kimwe ashobora kuzageraho. N'abari kumubeshya ngo bazafata igihugu, bazagera mu gihugu, barasa bagira gute, abo bose baramubeshya, baribeshya. Ahubwo icyo bashaka ni za protection zabo kugira ngo baprotege ubuzima bwabo, kugira ngo bavuye bireho mu mashyamba nta kibazo bafite, kandi nabo n'ubundi protection yabo ntabwo bashobora kwishobora, kuko abasirikare nababwiye basigaye ntabwo bashobora guproteja abayobozi basigaye muri Kongo. batubwira abayobozi ba FRN baba bakiriho nabo FRN baze gutakaza. Murakoze. Kugeza uyu munsi ngewe mbabwiye ngo abayobozi batakaye muri FRN naba ngaba nabaje kubera ko ibitero batangiye kugaba ibitero kuri FRN, nge ntabwo nari ndiyo. Niyo mpamvu mbwiye ngo runda fulani ngo runaka yarapfuye cyangwa se runaka ariho, naba mbabeshye. Ariko icyo mbona cyo ni uko abenshi nk'abo twabanaga muri partino, abenshi nabo bari hano mu Rwanda, bageze hano mu Rwanda, nabo baje gufatikanya n'abandi bavandimwe kubaka igihugu cyacu. Imyaka yawe bagusubiza mu gisirikare wenda cy'u Rwanda cyangwa ahandi wajyamo? Imyaka yanjye aho igeze mfite imyaka 48. Ntabwo nubishe. Mfite imyaka 48. Imyaka 48 mu by'ukuri ndi kugenda negera imbere, ndi kugenda nkura, ariko icyo nemera cyo ni kimwe, kandi icyo nemeza ni kimwe. Hagize ikibazo cyongera kuba cyangwa kishaka kwitogeza, gishaka kugaragara mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, hakagira nk'umuntu ushaka kuzana akajagari mu gihugu cy'u Rwanda, uwo yaba ari we wese, ntabwo navuga ngo nakuze cyangwa gize nte, ahubwo nahagurukira gutabara igihugu cyambyaye, uko ngomba kwitangira igihugu cyambyaye kugeza nubwo amaraso yanjye yameneka, ariko nkatabara igihugu cyambyaye.